Ikaze wo gukurikira ibiganiro byanjye hano kuri Kaki TV. Uyu munsi nk'ibisanzwe ndi James Kaki ngiye kubabwira amakuru yiriwa caracara mu mihanda ya Kigali, amakuru mbese abagezweho kandi y'ingenzi. Uyu mubona hano bamwita Keza Teriski cyangwa se Nige na Solange, umunyamideli wamenyekanye nyine nka Keza Teriski ku mbuga nkoranyambaga. Agiye kwibaruka nyuma y'amezi make atangaje ko atakiri mu rukundo na The Train bakanyujanyijeho nyine bakundana bya cyane. Iyi yari couple ewana itwika ku mbuga imeze neza cyane, ariko ntibyaje gukunda ngo bakomezanye. Umukobwa w'umutima ukomeye wagerageje rwose kwerekana yuko kuba twita adafite umugabo nta cyaha kirimo, nta gisebo, nta n'icyo bimutwaye ndetse nta n'icyo bimubwiye. Akaba yamaze gushyira hanze amafoto ye atwite, ibintu byatangaje abantu, ndetse abantu benshi bagenda bavuga amagambo menshi cyane. Nk'uyu nguyu we yatunguwe n'izina rye ryagiye hanze, ngo na n'ubu sindabyumva ukuntu Keza Teriski yitwa Nige na Solange. Abantu benshi byatangaje, urumva ko ayo mazina abiri nta hantu na hamwe ahuriye, ariko murabyumva ko ari amazina yo gutwikira ku mbuga. Reka twikomereze n'indi nkuru rero. Indi nkuru uyu munsi turubagezeho bamwita Elon Musk cyangwa se abenshi mu muzi nk'umaze kugura Twitter. Ubu yamaze gutanga, Elon Musk yatangaje ko vuba azakuraho verification badge kuri account zose ziyisanganywe mbere yuko agura Twitter. Zari ziyisanganywe agiye kuyikuraho, bakazongera kuzibona ari uko bishyuye. Sinzi niba mubyumva neza, abantu bakoresha Twitter barahita babyumva. Ku bantu bafite n'abafollowers benshi, urumva bigiye kubasaba kongera gushora andi mafaranga kugira ngo mubashe gukomezanya na Twitter kuri verification badge. Ayo ni amagambo Elon Musk yatangaje. Indi nkuru, mumaze iminsi muri imihanda ya Kigali nyuma y'ifungwa rya Prince Kid mwumva Jolly Mutesi. None nyuma y'ifungurwa rye Jolly Mutesi, yabaye Jolly Mutesi, abantu bamutuka ngo Jolly Mutesi, kuko mu rukiko Jolly niwe niryo zina ryonyine ryatangajwemo, kuko abandi batanga buhamya benshi bari bari mu makode agiye atandukanye, ariko Mutesi Jolly we kuri message yagaragaraga mu rukiko ishinza Prince Kid, Mutesi Jolly yagaragayemo iyo SMS bivugwa ko ari we yaturutse kuri telefone ye, bituma n'umushinjacyaha amuvuga mu izina. Ariko ngo nawangwa na bose, umuntu tuzi nka Silvizo yafashe indirimbo Basi Sorry arangije ayikoramo kava, amaze kuyikoramo kava ayita Mutesi Jolly amubwira ko amukunda nyine ngo yajya no kumusaraba kubwe. Mutesi Jolly byahise bimutangaza, ajya kuri Twitter abitwitinga aravuga ati natangajwe no kubona ko hari umuntu wajya kumusaraba akapfa kubwanje. Ati abahanzi cyangwa se aba arts nta bantu bakora amaje zitandukanye cyane, ibintu nawe byamutunguye bituma bipostinga kuri Twitter ye. Twigire mu bitaramo bamwita Bruce Melody. Bruce Melody afite igitaramo bise Uganda Rwanda Festival cyangwa se Kigampala Festival. Ubwo ni Kigali Kampala Festival. Iki gitaramo harimo ba Wake Benda, harimo abahanzi benshi batandukanye, aba DJ. Igitaramo kikaba kizabera muri Rugogo Cricket Ovo ku itariki 17 n'abakivumbi barimo ni kuwa gatandatu, nabo zabahabaye rwose. Kizaba ku itariki 17 z'ukwa 12/2022 n'ejo bundi rwose, murasabwa kujyayo mukajya kwihera amaso. Murumva igitaramo ejo bundi Bruce Melody ku gitaramo cyo Joy Boy yari yajemo, byaje kugaragara ko Bruce Melody akunzwe ku rwego rwo hejuru. Mbese abantu byarabatangaje kubona ko Joy Boy abura abafana, ariko Bruce Melody yabonye abafana benshi, ariko none nawe ntiyabitinzemo ikindi gitaramo cyateguwe akaba agomba
kuba ahabaye kwinjira ni 50,000 ahasanzwe VIP ni 100,000 VVIP cyangwa se ameza ya meza abari habantu 8 cyangwa 6 ni 3,000,000 gusa ubwo ngubwo kubashaka kwinjoyinga mukwiye kujyayo yaba mu Rwanda cyangwa muri Uganda tukiraho umuhanzi bita Platini P ukubutse muri USA yikojeje Uganda Cote d'Ivoire akurayo imishinga ikaze umuhanzi mpuzamahanga w'umunyarwanda Platini P ukubutse mu bitaramo byazengurutse Leta Zunze Ubumwe za Amerika agiye gushyira hanze EP nshyashya EP abenshi abantu bakunze gukoresha zino mbuga zicuruza umuziki nibo bazi EP cyari cyo ni umuzingo w'indirimbo zitandukanye zikwinjiriza amafaranga akaba agiye kuzishyira hanze mube maso mutegereze ku bakunzi be tukiri mu bitaramo bamwita Diamond Platnumz muri One People Concert akazaba habaye igitaramo kizaba gitewe inkunga ndetse na Skol iki gitaramo abantu benshi barakiteze cyane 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 ariko kuko ni igitaramo abantu benshi umenyereye Diamond mu bitaramo aba ari umuntu kabisa ukurura abafana kandi ubakorera ibintu bifuza akaba afite rero icyo gitaramo ejo bundi vuba ha rwose nanubwo ari kera abashaka kugura amatike ahantu nabarangira itike urayisanga kuri www.academticket.rwa ubwo ngubwo cyangwa se .la nawa ugomba kujyaho akaba ariho honyine ushobora kuyisanga bamwita imfura yacu Jalike ku itariki 16 Jalike yari yagize isabukuru nziza y'amavuko abantu benshi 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 kuri Twitter bamwifurizaga isabukuru nziza natwe reka tumubwire ngo isabukuru nziza kandi ukomeze kwishimira kubaho ndetse uninjoyinga njyewe wabagezagaho izi nkuru zitandukanye hano ku mihanda ya Kigali ndi James Kacinki bisanzwe iyi ni Kacinki TV kora subscribe share comment tubane buri gihe ku makuru mashya agiye agezweho kandi meza ryoheye amatwi makuru wakishimira ndabashimira rero mugire ibihe byiza Imana ibarinde.